One more time. Twongere nanone indi nshuro. Kame mukomere imana amashyi. Uko mukomere imana yanyu amashyi. Hallelujah. Mwicarire mu bwiza bw'Imana. Hari ibindi bitangaza by'abantu badakoma amashyi batitayeho. Who are here but they are not here. You see, hari ikintu kimwe dukwiye guhishurirwa. Iyi Imana ivuze ntivuga ikinyarwanda, niyi Imana ikomunitse ntago ivuga igiswahili. Yaravuze ngo aya magambo mbabwira ni iki yemwe, ni umwuka kandi ni iki. Iyi Imana ikomunika ubugingo, ntago ikomunika ururimi, cyane ko n'ururimi dufite rwaguye, rwakomotse ku munara w'i Babeli. Ubwo abubakaga batigeze bubaka according to the pattern, bakurikije icyitegerezo bahawe, cyahe nta kimana yabahaye, niba ubwabo bahisemo kwiyubakira icyo bashaka kubaka. Iyo wubatse icyo bashaka kubaka kitari ikimana yubatse, gihinduka Babeli. Uwo munara witwa umunara wa Babeli, bisobanura rebellion, kwigomeka. Ni umunara wubatswe kandi urahagarara, uba sponsored n'abantu babishyiramo ubutunzi, birahagarara ariko Imana itabirimo. And it was amazing ko cyahagaze abantu bose bakajya bakireba. Cyitwa Babeli. You know, nk'uko mvuze, ushobora kubaka icyo ushaka kubaka cyose, the moment kitari kiri muri pattern iva mu ijuru, then icyo uri kubaka ni Babeli. Later havaho ijambo Babuloni, confusion. Nta kindi bitera uretse kujya mu cyeragati ukananirwa kuyoberwa iki n'iki, confusion. And then icyo tuba dufite, twifitiye imitekerereze y'i Babuloni, ariko yose yarashingiye kubi byintu byubatswe bitari mu murongo w'ubumana. Biri ngombwa cyane ko tumenya ko icyo dukora cyose kiri mu murongo w'ubumana. Ikitari muri uwo murongo, then turi kukihimbira, kuko byoroheye umuntu ko kuyihangira Imana akayiramya. Ni ibintu byoroshye kukreya Imana mu bitekerezo byawe, yuremye ukanayisenga ukajya uyikubita imbere nk'uko abisereri byabagendekeye ngo uri Imana yadukuye muri Egiputa kandi ari ikimasa, bikubita imbere ubwabo biremeye. So bo babikoze muri buriya buryo, ariko twuzi uko tubikora. Iyo tutazi Imana neza, iyo tutayisingiye, icyo turi kuyita kitari yo, ni ikigirwamana tuba turemye kandi tukacyikubita imbere. Biri ngombwa ko duhishurirwa mu buryo butomoye iby'ubumana. Amen. Ibitari byo niyo mpamvu mu ijambo twateruriyeho baduhaye mu Batesalonika ba mbere igice cya gatanu, have it there? Okay. All right. Good. Kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo, wadupfiriye kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Naho ngaho bigarukira, right? 9 and 10. Okay. Fine. So kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza. So my submission guhera ejo yari ndi kuvuga ni muri kubona havuga ngo Imana niyo yatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye agakiza. Ikintu ntekereje ni umujinya, ndakizigamye ntacyo mvuga. But let me talk about salvation. Konzi cyo mutekereza ku mujinya, uzi ikintu gitangaza, reka mbereke iki.
nabivuzeho nongere mbivuke niwumva imbabazi imana ivuga imbabazi naga ibiri kuvugiza abantu ibivuge zayo imbabazi z'imana niki imbabazi z'abantu niki abantu iyo bumvishije imana ivuga urukundo bumva urwabo aho kumva urwayo iyi imana ivuza imbaraga ibivuga izayo naga iri kuvuga izawe iyi imana ivuza ubwenge nabwo ivuga filozofi z'abantu iri kuvuga ubwenge bwayo iyi imana yivuze iba yivuga nyine ntabwo ibiri kuvuga ibya naho mwumva akaga kacu twebwaho twumva hose imana ivuze ijambo dusa naho tuzi tureba iby'abantu tukabyita ko ari byo iri kuvuga ni muri urwo rwego niyo handitse umujinya duhita dutekereza imijinya tugira and automatically tukinterpreta dukurikije icyo tuzi ku mujinya but the question is what is the meaning of this word go no urugero cya kabiri agakiza kari kuvugwa hano iyo turi kumva agakiza ni iki kiza mu bitekerezo byawe agakiza kavugwa hano tugomba kukumva kari gusobanura iki muri perspective y'Imana nguko abantu baruha barushwa n'ibintu byinshi biyongereyeho Imana itavuze bitewe n'uko batamenye agakiza Imana ivuga ni bwoko ki urugero ari abantu twarimo tuganira and I explain to them Imana ivuga ko twababariwe ijambo ryitwa kubabarirwa uhita wumva ibyo usanzwe ukorera abandi abo wababariye n'abakunaniye kubabarira abo wakomeje kwishyiramo byaranze nabo washoboye kubabarira automatic muruvu yavuze kubabarira uhita wumva kubabarirwa kwa kubabarira kw'abantu ariko Imana ntabwo iri kuvuga ibyo kubabarira kw'abantu so nivuga ngo narababariye twe duhita twumva okay bishatse kuvuga ngo ngume ndi mubi yarambabariye icyo yakoze yorosheho utwatsi ngo ngume mu bubi bwanjye ariko yakoze iki yarambabariye what a joke Imana ntabwo ibiri kuvuga ibyo kuko dukwiye kumva iryo jambo kubabarirwa mu maso y'Imana rivuze iki komsa nuririmba ko wababariwe ubuze icyo bivuze biremere kurusha ibyuze aho rero niho ndi kuva ndi kubereka ngo ibintu byinshi duhura n'akaga kenshi kubera ikibazo cya translation birumvikana ntabwo byanditswe mu rurimi rwacu originally birumvikana ko byanga bikunda hari ibyo tuzabura bitewe n'uko bakuye mu rurimi rumwe batwara ahandi hari ibitakara ibyo si ikosa ryawe si ikosa ryanjye ariko nanone izaba amakosa yacu nitutiga nibyo Pawulo ari kubwira Timoteyo study to show yourself approved a workmanship study to show yourself ati ngo wishyira Imana nk'ushimwa icyo cyanditswe niko kivuga wishyira Imana nk'ushimwa umukozi utagira umugabe ukwiriranya neza ijambo ry'ukuri rightly dividing the word of truth ukwiriranya neza ijambo ry'ukuri iryo jambo Pawulo ari kumubwira ngo Timoteyo ni ukuri ndakugira inama study ni ukwiga icyo nicyo tudakora yeta ari kutwereka no niba ushaka nawe mwumve impamvu yamubwiraga ngo yige yaramubwiye ngo study to show yourself approved iga urumva mu kinyarwanda aravuga ngo wishyire imana ngaho mbwira kwishyira imana no kwigaho bihurira automatically nge ndi gusoma ikinyarwanda namwe ngo kiba kivuga ngo wishyire imana mu gihe nsomye muri King James Version abayifite muraza kuba nkahanditse study iga none ahita nuvuga okay uri kumva aha ari kumva kwishyira imana ni iki ngaho bitekerezeho uhita ukubita mu gitekerezo cyawe ibikujemo ibyo utekereza sibyo uriya tekereza sibyo uriya tekereza twese kubwa ibyo kwishyira imana ni definisiyo zitandukanye buri wese abyumva ukwi aho twaba tugiye kwirenganya kuko si ikibazo cyacu ariko nanone ntabwo twaguma mu bupfapfa turi muri iyi generasiyo aho dushobora kumenya ibi bintu study etudie study kwiga igiswahili kusoma yes kujifunza soma so niwumva nk'ibyo wumva ingingo ngo kugira ngo ukwiriranye neza ijambo ry'ukuri ijambo ni orthotomeo gukwiranya neza ijambo ry'ukuri iryo jambo orthotomeo bivuga wowe ufite isambu
dufite isambu dusangiye njyewe nawe none tukaza umuntu akazana measure akazana igipimo agapima none akavuga ati aha ni kwa runaka aha ni wawe aha ni wanje iryo jambo orthotomeo bivuga gucamo ibintu kabiri ukagereranya ibintu n'ibindi na follow me mwumva aho bikomere ari kutubwira ngo hariho urubingo rucamo ibintu kabiri tukamenya ibi nabiriya n'uruhe rubingo Paul ari kuvugaho kugira ngo ubyumve ntabwo wihimbira uhita ujya muri context aravuga iki hejuru yatangiye atwigisha iki yatwangiye atwigisha umusaraba and so ari kutubwira ngo umusaraba wahindutse igipimo gitandukanye bya mbere y'umusaraba n'ibya nyuma y'umusaraba ngo niba ngiye kwa proshi byanditswe mure mbyibuka kumusaraba ari urubingo rucamo ibintu kabiri keretse niba muhindura umusaraba wa Kristo ubusa ariko niba mwumva uburemere bwawe ushyiraho iherezo ku bya mbere ibyo abantu bose babonye batigeze barenga umusaraba ko Petero atubwira ngo bashakashakaga kumenya igihe cyabyo bavuga uyu niwe Mesiya ngo bashakashaka kumenya igihe cyabyo n'umesiya wari we n'igihe azazira ngo bamenye iby'umubabaro we ngo n'iby'ubwiza bwinshi buzakurikira no bamenye iby'umubabaro iby'ubwiza ntibabihabwe ariko abo bantu baravuga hari ikintu kizaba muri ibyo byose babonaga nticyarengaga umusaraba because they saw the end babona iherezo ry'ibintu babona iherezo ry'ibishye babona iherezo ry'ibintu byose bagaratiya igice cya kane umurongo wa kabiri maze igihe gikwiye gisohoye icyo ni ikinyarwanda icyongereza muri King James Version hatubwira ngo iki but when time was fulfilled at the right time igihe gikwiriye gisohoye twahudita twumva ko igihe kigeze no ari kuvuga ngo time was fulfilled ngo igihe nacyo cyaranyuzwe igihe cyahawe ibyo cyasabaga igihe Mesiya yazaga when time was fulfilled of course mu buryo bw'ibisanzwe hari ibintu bibiri byabaye muri icyo gishe i Roma bubatse imihanda ikwira isi yose ku buryo ahantu hose washoboraga guca wahingukaga i Roma muzi umugani uvuga ngo inzira zose zigana hehe that's it because bamaze kubaka bamaze gutwara isi bashaka gukreya inzira zibahuza n'ibyo bihugu byose bafashe at that particular moment yesa zimamva ari kuza icyo gihe kubera ko inzira zose zaciwe number 2 hariho ikindi kintu cyiza cyitwa ikigiriki cyaje cyabayeho kuri Alexander the Great akwira kwiza ikigiriki ku buryo ukora mu biro bikuru n'umuhinzi n'uwa wundi utize utazi bose bavugaga ikigiriki si ikigiriki rwa rurimi rwa buri wese bidasaba kukiga kubw'ibyo rwa rurimi rworoshye gukwirakwiza mu butumwa bwiza kubwiyo mpamvu igihe gikwiriye gisohoye na mu buryo bw'umubiri ibintu byari biteguwe inzira zishobora gutuma abigishwa intumwa zimaze gusobanukirwa iby'agakiza uburyo byazorohera gutwara iyo nkuru nziza ahantu hose icya kabiri ntabwo biri bubagore mu rurimi kubera ko nibavuga baraza kumvwa zo ari abayuda bazi igihe burayo ariko ururimi rwakoreshwaga no mu gihe cy'abaromani ntabwo rwari ikiratini cyane byari ikigiriki cyavuga n'abantu bose kubera imitegekere n'imikorere ya Alexandre Mukuru ibi bitumye icyo gihe ari icyo gihe kiri strategique mu buryo bugaragara yezaje ariko azi impamvu ari koze ubu butumwa bukwiye gukwira ahantu hose burakwirayo gute nta rurimi rwo kubikominikamo rurakwira gute nta nzira zihari zo kugerayo but then ibiruta ibyo igihe gikwiye gisohoye that time was fulfilled umva uko avuga gute ngo Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore atwarwa n'amategeko
ngo abone uko acungura abatwarwa nayo. Right? Imana yohereza umwana wayo. Now, bimwe mu bintu, oh my God, bimwe mu bintu bintangaza ni uburyo dushaka guteranya Imana n'umwana wayo. Iryo jambo mvuze nindisobanura nibwo muri bo ryumva. Dushaka guteranya Imana n'umwana, ni nk'aho Imana atari yo yatumye umwana, so tugahita tuvuga uburyo Imana iturakariye. Yesu ni makomakoma kugira ngo itatugirira nabi. Muri make, Imana n'umwana wayo ntibemeranya. Umwe adufitiye gahunda y'umujinya, undi afite gahunda yo kumubwira data rwose. And so kubw'ibyo, Imana n'umwana barahanganye. Narizi ko ari bamwe, narizi ko ubonye data ababonye umwana, umwana ababonye data. Ntabwo Yesu aje gusa guhangana na data kandi atumwe. Naho haranditse kuko Imana yakunze abari mu isi cyane bizatumye itanga umwe. Do you realize ko ari twe turwanya the same Hosea? Hosea bivuze ubuzima bumwe, same Hosea, data n'umwana bafite ubuzima bumwe, isoko ni imwe, kuva mu itangiriro ritagira itangiriro, ndavuga hashize hatagira itangiriro, in the past eternities, data n'umwana basangiye ubuzima bumwe. Nta kintu na kimwe wasepara mu mwana ngo umutandukanye na data. Si ubushake bw'umwana, nibwo bushake bwa data. So niba rero data ari ikintu runaka kibashaka kutujya, ubwo n'umwana aracyuzuza, ahubwo ararushaho kugikora. Yaje gukora gushaka kwa data, ntabwo yaje kurwanya data. Kubw'ibyo niba tubarwanije, ni ikibazo cya theological mentality dufite njaja, kandi nzaho byavuye ndirinze. Icyanditswe kiratubwira ngo igihe gikwiye gisohoye, Imana yohereza iki? Umwana wayo. Oh God. And so ari kutubwira ngo igihe yoherezaga umwana wayo, do you realize ko yahozeho ari ukumwohereza gusa? Muri kubibona? Ntabwo avutse ubwo, ntabwo aje ubwo, yahozeho. Yohereza umwana wayo ngo abyarwe n'iki? N'uwera uhoraho, ubyawe n'umugore, kubera iki? Kuko agomba kwambara umubiri. Murikire, kuko turi kuvuga ku gakiza. Agomba kwambara umubiri. Arega byari byoroshye, dushobora kubitekereza tukavuga tutoke. Niba Imana yarashaka kudukiza, kuki itahagaze ngo ivuge ngo ndabakijije? Byari kwanga. Kuki Imana idahagarara mu ijuru ngo ivuge iti mwabantu mwe ndabakije mbahaye agakiza? Nikiri gukora mu gutuma umwana wayo? Niyanamutuma ngo aguma ari umwuka? Ubwiru bw'Imana burakomeye. Kw'Imana ikora iki? Iboneka yambaye iki? Think about it. Kuki iri kwambara umubiri? Oh, niba iri kwambara umubiri, hari impamvu ziruta izo twasobanura ziri gutuma yambara umubiri. Ni kubatwara kugakiza. Kuko igihe naratubwiye iki? Ngo ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Now, nabajije ikibazo ejo, ni kuvuga ngo agakiza ni iki? Dutekereza ko agakiza ari iki? Ndavuga ni mumbabarire kuba ngiye kongera kubigisha iby'agakiza mutekereza ko ari inyigisho z'abana. Ariko nacyo mugenza asoza, reka twumve niba koko zari inyigisho z'abana cyangwa abantu bamwe bakeneye gukizwa. Mugakiza, agakiza ni iki? Kuko itatugeneye umujinya, yatugeneye gukizwa. What is salvation? Sozo, soteria, ijambo rya kiganga rivuga iki? Umuntu yararwaye none yanyoye umuti arakira. Uwo muntu warurwaye urembye wanyoye umuti agakira, tuvuga ko yakize, nibyo byitwa gukizwa. Meaning, sinshobora kuvuga ngo nakize ntakize. Kandi nushaka kuvuga ngo urabona ngo mbere nakoraga iki, ubu sinyigikora narakijwe, no icyo si cyo kimenyetso. We then have to go mu byanditswe turebe n'icyo ari kutubwira gihamya cy'uko nakijwe. Ni n'iki kinanyemeza in the first place?
Arega hari ibintu udakora n'abandi badakora kandi nibivuga ko akijije. All right, reka tujye ahandi. Now, can we jump down tujye muri again mu Mariko? Voilà, twasomye aha tutuntu ni duto. Ubuhari uhasomara uretse njye njyenyine. Anyways, ni njye njyenyine kandi ashaka ko mwese mubibona, kosimba abantu benshi ntabwo bazana Bibiliya, niyo mpamvu I like to do it, kuko abantu ntibasoma Bibiliya, so mbashaka babyisomere babireba. So psychologically ari cyo bigufasha kuburi kubyibonera. So ningusomera iminsi yose nkagusomera, you don't even say, iyo ugisomye uhita ubona naho cyanditse, ukavuga uti ndaza no gusubiramo, right? Ariko iyo bitameze gutyo ntabwo tubatera umwete wo gusoma. Avayo yongera kunyura iruhande rw'inyanja, abantu bose baza hari arabigisha. Nuko akigenda abona Lewi mwene Alufayo yicaye yakoreshereza gikoro, aramubwira ati nkurikira. Arahaguruka aramukurikira. Hanyuma ubwo Yesu yari yicaye mu nzu y'uwo bafungura abakoresha b'ikoro benshi n'abanyabyaha basangira na Yesu n'abigishwa. Murabona ko inshuti z'abakoresha b'ikoro nibo baje gusangira na Yesu. Ibi ikibazo kikomeye, kuko bajyanaga nawe bari benshi, abajyanaga nawe. Ngo abanditsi bo mu Bafarisayo babonye asangira n'abanyabyaha n'abakoresha b'ikoro, babwira abigishwa be bati mbega asangira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha. Yesu abyumvise arababwira ati abazima sibo bifuza umuvuzi, keretse abarwayi. Sinazanywe no guhamagara abakiranuka, keretse abanyabyaha. Saha ngaha niho twasoreje. Ndashaka kubashira that you are saved, kukishijwe. Kubera ko abantu bakeneye kumva ibintu biri fundamental. Ibi bintu biri fundamental ni ngombwa. The basics, ibintu bita basics. Nureba nk'ubu ikikwereka uburyo ibintu by'ibanze ari iby'ingenzi. Iyo uza buri munsi uroga, as simple that is still you do it. Imagine utabikoze kuko uratekereza ko ari ikintu cyoroshye, ariko ni ikintu kiba buri munsi, kiri simple ari kugera ukakimeta. Ibyibanze ni ibyibanze, uri bros urambara ukaza mu bantu, ni ibintu byoroheje ariko dukwiye gukora buri munsi. Ni ibyibanze kwa ni ibyibanze buri wese akwiye kumenya, kuko muhuye n'umuntu utabikoze uhita uvuga ibi ni iki, uyu muntu ni bwoko ki. So ni muri ubu bwo dukwiye kumenya iby'agakiza. Ni kubwira ngo abantu benshi icyo bari gusofra si uko batarabohoka, nuko batazi agakiza, ko mu gakiza arimo hari iki kubohoka. Nese kubohoka utandukanije n'agakiza ni bwoko ki bwo kubohoka? Kubohoka se byo ni iki? Deliverance, delivered from where to where, uva he ujya he? Nese agakiza kagakora icyo ke? Uri gushaka kuvuga ngo habaho agakiza hakabaho no kubohoka. Ubwo agakiza ni iki mbere yuko njya kumukoboka? Kandi kubohoka ni iki gutandukanye no gukizwa? You see now, ni confusion. Birangira abantu basuzuguye agakiza, kumbe icyo bakeneye ari agakiza kurusha kubohoka. Kubera ko gukizwa birimo kubohoka. Gukizwa kuri gukurwa mu kaga ugashyirwa ahantu hazima. Gukizwa harimo gutsinda, kuba umutsinzi. Gukizwa harimo kugubwa neza, prosperity. Gukizwa harimo byose, nicyo cyitwa gukizwa. But then iryo jambo ryitwa gukizwa ntabwo ryumvikanye mu mitima no mu bwenge bwacu. Iri jambo rigomba gusobanuka rero kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo. Abazima si bo bifuza umuvuzi, keretse abarwayi. Ndakunda approche ya Yesu. Aravuza tuke tubanze tudefinisi ibintu byose mwanya wabyo kugira ngo tubyumve neza. Aravuga ati burya abo mwita abanyabyaha, singire kubita abanyabyaha, abo mwita abanyabyaha tubabone nk'abarwayi. Hanyuma njyewe iyo uvuze umurwayi ubwo uri kuvuga nande na muganga? Iyo uvuze muganga ubwo uri kuvuga n'iki? So tubizane muri ya approach, turebe umurwayi tubone n'umuganga, right? Nibuke ijambo agakiza ni ijambo rya kiganga. Hari ugukira, somebody needs to be healed, hari umuntu ukeneye gukira. Icyo ni cyo uri bwita agakiza. So mujya mwumva manuke warakijijwe, yego narabatijwe. What is that?
turi kuvuga hano warakijijwe meaning waru you see nanubwo uzi icyo wakijijwe cyaricyo nuze okay in the first place reka twibaze hano aratubwiye ngo niwe muganga sibyo hanyuma ngo abo banyabyana abarwaye barwaye iki gikeneye gukizwa nawe wenyine niki cyo kintu barwaye kitavurwa nundi muganga kivurwa nawe wenyine kugira ngo koko tuvuge ngo agakiza n'ahandi kabonerwa okay yes niki urwaye reka mabwire kimwe mu bintu bikomeye iyo tudashoboye kudefinisha ikibazo no gusesengura ikibazo nta murwayi n'umwe uvurwa batamukoreye isuzuma iyo bitameze gutyo abari magendo nituzi niba icyo bakuvuye aricyo ko bashaka kugwiba ibinini by'imvune kandi bari kuvura umutwe iki nicyo cyabaye kuri benshi babahaye umuti udahura n'ikibazo kuko utumva ikibazo nagwambira ngo warakibonera igisubizo none ugiye gushaka igisubizo cy'ikibazo utanazi cyangwa ugomba kumenya ikibazo ni ikihe igisubizo ni ikihe sibyo yemwe amen kubwibyo hano natubwiye ngo abazima sibo bifuza mwibuka bari kuvuga nibande n'abafarisayo bo barebye Yesu bati ni gute usangira n'abanyabyaha Yesu abitwaye ku rundi rwego azi icyo ari kuvuga arebye abafarisayo n'abanditsi babo abona ubupfapfa bwabo n'urwego bariho harangije aravuga reka mbanze mbasobanure iki ibi bintu bikora abazima sibo bifuza iki muganga keretse abarwayi mu yandi magambo nimushobora kumva ikibazo gihari hano uburemere bw'iyi ndwara ni jeje nyine ubukiza kubw'ibyo naje nk'umuganga mwe muravuga ngo n'abanyabyabanyegereye muri kuvuga mbega ngo ni amakosa ko abarwayi begera umuganga bo barabibona ngo abanyabyaha begereye iki Yesu ari kuvuga no aba muri kwita abanyabyaha ndababona nk'abaki bakeneye muganga kandi muganga ninjye nintabakiza mushaka abakizwe nande ninabakoraho nimwe muri bakoreho munabimwari yaragakiza kuko abafarisayo nibo ba custodians b'amategeko ya Mose ibi bintu bakabaye babikora kuki batabikora kuki batari kubikora ahubwo bakunda gucurubanza kuko nambaraga z'agakiza bafite Yesu imamva adacurubanza nuko afite ububasha bwo kugukiza aho gufata umwanya gucika imamvu agakiza kadacira yiteka niyo mwabibonye ntabwo yatugeneye umujinya w'iki you see biroroshye kubwa intege nke za muntu ukajya ureba ukavuga uriya yarananiye yarakunaniye wowe so kuko yakunanira ukumva wamucira yiteka ariko Yesu si uko ameze amucire yiteka kandi ari we ufite ububasha bwo kumukiza impamvu wowe ubacira urubanza ni uko utabakiza ufite ububasha bwo kumukiza wahita umukiza ako kanya right wahita umukura yo kumucira yiteka reba ari umwana wawe uri kukugora uri kunanirana kuki ubikora ufite ububasha uba wumva uwamukurayo akaza akajya mu murongo n'icyo uba ushaka kuko umutima w'urukundo uw'agakiza udacira yiteka uba ushaka gucungura gukiza icyari cyarazimiye ukagishaka ukakibona umutima uri hano muri Kristo Yesu ni wowe njyewe aba muri kwita abanyabyaha n'abakiriya nazanywe n'iki ni nayo mpamvu urubanza rw'Imana nituruzi n'ahantu hose handitse urubanza nituzi iby'Imana iri kuvuga ubwo iyo imvuze urubanza duhita twumva urubanza rw'abantu kuko dukunda guca imanza duhita tukurangiza wowe ugihagaze wese ukakubona aho gake tuba twasoje Imana suko imeze n'urubanza rwayo suko rumeze Yesaya yarahanuye arimo avuga ku bya Yesu aravuga ngo azaca imanza zitabera ni iki n'uruhe rubanza ari guca urubanza rucira iki se wowe cyangwa rucira igishaka kugutandukanya nawe azi gutandukanya ibintu neza ahitana igishaka kuguhitana ngo agukize ikimenyetso cyo gukebwa bakebiki
You see now? Muri icyo kimenyetso cyose ba you understand. Nabwo intego ari uku kugirira nabi. Ibwaho ndahasimbutse mwahumvishije. So the point is ubitekerejeho agakiza muri kubibona. Agakiza kari kuza muri forme y'umuti. Hanyuma ari kureba abarwayi abitwa abanyabyanga barwayi. Singingo ya kabiri barwayi iki? Aha rero niho ruzingiye. Ikibazo cya muntu cyari ikihe kugira ngo akenere agakiza? Number one, abantu benshi bahinira ku ngingo imwe ariyo yababaye ikibazo gikomeye yitwa icyaha. Mu minota mikeya mbivugeho, right? Okay. Now munyakire n'umutima mwiza kubera ko intego yanjye ni nk'iyo Yesu yari afite ni ugukiza. Okay. What is sin? Icyaha ni iki? Mu byibuke cyagiye natangiye ndi kuvuga ngo iyo tuvuze ikintu tugitekereza nk'abantu ntabwo tugitekereza nk'iki. Okay, reka mbabaza Imana yite icyaha Imana ikibona ite. Donc ni iyo definition ya Bibiliya ku cyaha. Mwaba munsi. Kubera ko ni mu bitahura muraza gusanga diagnosis ni ukuvuga isuzumwa ry'ikibazo ntiryakozwe neza. Kubw'ibyo niyo mpamvu hatigeze habaho gukira kuko ntabwo wakira icyo utanazi kurwaye. Right? Now twumvikane kuri iki. What is sin? Si njyewe ugiye kubihimba, nawe ntubihimbe, reka tubizane. What is sin? Sin ni iki? Kuko njyewe mvuka nasanze biriho, ntabyo nazanye. Nk'uko nawe wavutse usanga biriho, ntabyo wazanye. So si ikibazo cyawe, si n'ikibazo cyanjye. Reka twibaze ubundi iki kibazo ni bwoko ki. Twikune, murumva hari igihe abantu babyegereza umutima kandi bitabareba, cyangwa se hari igihe bashaka kubigira ibyabo kandi bakwiye kwitandukanya nabyo. Sinzi impamvu mushaka kugundira iryo shyano. So reka twumvikana. What is sin? Wagira ngo njye si ndi umuvugizi w'icyaha. Mwibuke Kristo Yesu ntabwo atugira intumwa z'icyaha, turi intumwa z'iki? Mu cyimbo cyande. So tugomba kuvuga nde? Thank you. So si ndi intumwa y'icyaha, so ndi intumwa ya Kristo, right? Kubera iki rero icyaha ni iki? Kuko hari igihe abantu bavuga ngo urumva utavuze icyaha ntacyo bakumva, numva nanabivuga nicaye, you know, kugira ngo numvikanishe uburemere bw'iki kibazo. Ndagira ngo mbabwire ngo ikibazo dufite nituzi n'ikibazo. Muribuka ndi kuvuga when you don't know that you don't know, iyo utazi kutazi. Ovete urwego turiho nituzi ko tutazi. Icyaha ni iki? Namwe mubitekerezo ugiye guhita undondorera byose. Ibyo utekereza mutwe wawe, be careful, umpuze uhuze ibintu bihura n'ijambo ry'Imana. Pana ibyo ugiye kwihimbira. Icyaha ni iki? Ijambo icyaha ubwacyo utaza kwisanga uri kugisobanura ukurikije amategeko ya Kenya icyabivugaho, cyangwa amategeko y'u Rwanda uko abivuga. Tubivuge ukurikije perspective y'Imana. What is sin? Kuko njye nawe ni ukuri cyane tugishaka, twese ntitugikunda. But the question is, what is this thing? Iki kintu ni igiki? Kuko aho niho hari ikibazo. At the end of the day bishobora gusoza ugira ngo hari abantu bamwe bashaka kugundira icyaha. Ninde ushaka icyaha? Ninde ushaka icyaha? Ninde ushaka guhobera icyaha? What is, mbere yuko tunavuga kugihobera, ubundi ni igiki? Mbere yuko tuvuga ibyo kucyanga no kugikunda, ubundi ni igiki? Muri kubona aho bihera, naho bihera bakundwa, bihera muri definition. Umbwiye ngo uyu muntu ni umugabo, umugabo ni iki? Umbwiye ngo uyu ni umwana, twese twumva icyo umugabo ari cyo, ni umwana. Yose bigomba kuba bitomotse kugira ngo ibintu bigende neza. Urabona uburyo twicaye mu myanya abayobozi bacu, dok ibintu bikwiye kuba biroorganize neza, tutaza kuvanga irondo n'ibisambo. Ibintu bitaza kwivanga. Mwibuke icyanditswe tubwiye ngo mukwiriranye neza ijambo ry'ukuri, mwige gutandukanya bikwiye gutandukanya. Imbaraga zidukiza si uko nsakuza icyaha mwabanyabyaha mwe. Okay, icyaha ni iki? And at the end of the day niyo nabivuga, biraza gutuma bataha baba bakiranutse. At the end of the day biragufasha. Njyewe mwumva iki? Nshaka ibintu binkorera. Yuse hari igihe abantu bareba abantu gutyo. I believe mu bantu kwiriza ubusa. I did it.
senga iminsi ijana mu cyumba cyanjye nifungiranye. You know, some people think, you know, iyo abantu bari kubona, you just appear. Batavuga, oh, uyu ni intumwa y'icyaha. Ndi gusenga kuko ndi gushaka icyaha cyangwa nshaka kumumenya. And in prayer, nshaka kwera kuruta uko nzi kose. Kuko nahishuriwe ko numvishije ko iyo usenze urwo rwego ruza. So I'm doing my best. Ni kuvuga ngiye gusenga amasengesho ndi umuntu wese atasenze kugira ngo mve hano ndi umukiranutsi. Urumva genuine heart, sincerity. Guhishurirwa ubutumwa bwavutse mu gushaka kuba uko ashaka komba. And then later ukadiscoveringa ko iyo nzira ifunze. Ariko hari n'inzira ishobora kugufasha ugakira. Ikintu rero gitangaje ni uburyo ufata nk'uwo muntu uri genuine. Imana niwe mucamanza dufite. Nahagarare hano njyewe nawe, approve imitima yacu njyewe nawe, maze aturebere ushaka ubutungane n'udashaka ubutungane. But then igihe uzanye umuti uzaniye urubyaro, kuko ubizi ko narwo ruri gusufura, uretse kurenzaho gusa abahanuzi b'ukuri b'ukuri ntabwo bajya babakomera amashyi babatera amabuye. Iki nicyo cyabyaye in his mercy, mu mbabazi ze gutangira guhishurirwa icyitwa ubutumwa bwiza. Do you think ko tudashaka gukiranuka? Ninde udashaka gukiranuka? Ese wowe ubishaka ku ruhe rwego? Ushobora no gusanga gutekereza ko uhanitse cyane. No, tekereza Pawulo yari afite ishyaka ry'ubwoko bwose. Niwe wahuye na Kristo kuko umutima uri genuine, ashaka kumenya ukuri. Nuko ibyo arimo ari kubyita ko ari ukuri atika atari byo. Umunsi yahuye nako ntiyarenge ntiyaburanye. Iyo uri umuntu uri genuine ugahura n'ukuri ntuburana, uhita wemera kwihana birakorohera. Icyaha ni iki? Number one, abantu benshi baragifashe bakigira icyo kitari cyo. Baraki reducing bibwira ko ari ikintu banesha nkabo. Icyo ni nacyo cya mbere cy'ikibazo. Niba utekereza ko icyaha ari ikintu gutya substance, ikintu kiraho cy'igitekerezo kidafite imbaraga, niba koko abo bantu bari bafite ububasha bwo kugitsinda kubera iki batagitsinze, then it's more than what you can deal with. Birenze ibyo ushobora we gukora. Now urabizi, you can do your best. Icyo wita kandi cyaha. Ni nacyo gituma nkubwira ngo abantu nago bamenye definition y'icyaha. Ijambo icyaha ntabwo biva mu Kinyarwanda. Nibivuga muri iryo rurimi rwose. Mu ijambo ry'ikigiriki ni hamatia. Hamatia. Ababizi murabizi. Hamatia. Hamatia ni iki? Njyewe mpa nshaka gusobanukirwa. Numishabishe numbe niba ubyumva mfashe unsobanurire. Hamatia ni iki? Kuko nshaka kuba muzima. Hamatia ni iki? Icyaha ni iki? Nukwiba dekada, nukubesha dekada. Kuko ibyo byose ni ingaruka z'iki? Z'icyaha. What is sin in man? Icyaha ni iki? Umwanditsi w'Abagalatiya igice cya gatanu aravuga dore imirimo ya kamere. Tekereza ko aravuga ngo imirimo ya kamere, kandi aravuga abizera. Imirimo ya kamere ayizana muri iyo sense ngo ni imirimo ya kamere. Umuntu wa kera aho tuvoma kubera akafata inzego z'ibintu bibi twita ibihibya, ari kuvuga ni imirimo ya kamere ishibuka ye. And so turi kwibaza what is sin, kuko niba kuko mufite umutima ushaka kugendera mu butungane bw'ukuri, mukwiye kuba mufite umutima wo gushaka kumenya ubundi kibazo ni ikihe kugira ngo ngikire neza. Hamatia bivuga to miss the mark, guhusha iki? Intego. Okay, intego ni iyi. Yahushishwa. Now notice, intego ni iyi mwese abazi. No, reka tufate urugero rw'umwambi. Ariko umwambi uraza kumvikana ra? Umwambi ni iki? Numuheto. Right. Tuvuge intego, duciye uruziga hano turugize intego, right? Narangiza nkazano nkashaka gufora kugira ngo bigwe muri ya ntego. Si ntego igomba kuba iri clear hariya hanyuma nkarasa. Now iyo ndashe ntibijemo ubwo mba nahushije iki? Intego. Nabyumvishe yemwe? Cyangwa hari abari basinzira ubwo wabona uvuga ngo subiramo? Ntabwo nsubiramo, ugomba kuba ukangutse.
ariko bari bari kangutse mwabyumvishije, right? So intego ni yihe? Aha. Umuntu yahushije yiswe icyaha. Oh, I'm telling you, so abantu icyaha n'abantu benshi basanga ari abanyabyaha kandi bibwira ko ari abacyaha. Okay, twumva iki? Niba intego ari uguhusha, niba icyaha ari ugusha intego, intego yari iyihe? Tubibona in the first place, icyaha tukibona hehe? Tujya muri Eden, right? Siho byabereye. Okay, habaye iki? Ni ibintu byoroshye byumvishije, wifata ku mutwe ukavuga what? So ni iki cyabaye? Ni intsinzi yawe ibiyuhishuriwe, ukarekera kurwana n'ibyo udakwiye kurwana nabyo. Nibuke ndi kuvuga ku gakiza, kugira ngo tumenye ibyo dukizwe ibyo ari byo. Niba turivuga ngo ni icyaha, icyaha ni iki? Icyaha ni hamatiya, hamatiya ni iki? Guhusha intego, guhusha intego ni iyihe ntego yahushijwe, right? Niyo turi kureba, kugira ngo byose tuze tubihuze and then concluding, kuko uyu munsi ndubahiriza igihe gaje mikeya cyane. All right, mwumva iki? Kandi turemo umuntu mu ishusho yacu ase natwe. Itangiro rimwe 25:6. Kandi turemo umuntu mu ishusho yacu ase natwe. So mwese murahamya kandi mwemera ko ibyanditswe bitubwira ko Imana yaremye umuntu mu ishusho na kamere yayo. So bari mu ishusho yayo na kamere yayo. Iyo ngingo turayumva kimwe emwe rimwe 26, right? Okay, niyo wese woha ibyanditswe authority, ubwo authority iri mu byanditswe, niko handitse. So nacho wabikoraho. Ingingo ya kabiri. So now that twaremwe mu ishusho y'Imana na kamere yayo, igikurikiraho kiba gutya. Inzoka yaje ivuga iki? Kuko niho tugiye kubona icyaha. Yashukashutse Eva, isa nk'aho iri kumbwira iti reka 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 reka. Yarababeshye. Oh, hamatiya, mwumve hamatiya. Imana ntabwo yababwije ukuri, kuko yarababwiye ngo nimurya kuri iki giti no gupfa muzapfa. Uzi iki inzoka yo yavuze? Yaravuze ntabwo ari ibyo bizababaho. Imana yarabacuritse. Ahubwo dore ibikwiye kuba. Umunsi mwakiriye nijwi ry'inzoka ngo muzamera. Oh, si abantu bafite ikibazo, urumva kurya yariye ku rubuto, urubuto bagwana n'urubuto, tube turetse iby'urubuto. Mbere y'uko arya urubuto, icyaha nibwo cyari cyabaye. Ntabwo icyaha ari ukurya, ntabwo ari icyo yakoze, hari icyabaye mbere cyatumye abikora. Niki cyabaye kuri Eva cyatumye yemera kurya urwo rubuto? Itangiriro 3:7. Please, I want to hear. Muhumve mwitonze. Niki cyabaye kuri Eva ngo Imana iryo inzoka yamweretse uburyo urwo rubuto ari ikintu cyiza, ngo narurya ruri bumutere kumera nk'Imana? Kumbi Imana yo yambwiye ngo narurya, ahubwo ruratuma apfa. Ubwo icyaha ni iki? Mbere y'uko arya haje inzoka iramubwiye ngo no, ni nacyo inzoka irepresenta. Ijwi ry'ikinyoma ryose ni inzoka. Inzoka iramubwira iti tututu reka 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 reka, ahubwo nurya nibwo uri buse nayo. Ubwo muri make iri kumbwira ko adasa, ahubwo narya nibwo ari buse. Oh, what is sin? Icyaha ni iki? Kuko mbere yuko apfukamira iyo nzoka ngo yemere ibyo umubwiye, nuko agomba guhakana icyo Imana yamubwiye. Imana yamuremye ari mu ishusho yayo na kamere yayo. Kubw'ibyo niba aremwe mu ishusho yayo na kamere yayo, inzoka iraza kumubwira mu yandi magambo, nturemwe mu ishusho yayo, nturi no muri kamere yayo, ahubwo nurya. Nibwo uri buze muri kamere yayo, ni nabwo uri bujye mu ishusho yayo. Mwabyumvishe yemwe? Icyaha ni uguhusha intego. Iyihe ntego? Icy'Imana yamugize originally. To miss the mark, the originals, the doubting of the original state of man, niho hari icyaha. Icyaha ni uguhakana
uwo ariwe yahakanye uwo yagizwewe yahakanye yitandukanije na kamere y'Imana yitandukanya n'ishusho yayo akimara kwitandukanya nayo kubw'ikinyoma cy'inzoka nibwo ashoboye kurya ku rubuto yibwira ko biri bumuhe kumera nk'uko yari asanzwe ameze bakundwa mwumva Imana yamaze kumugira icy'inzoka iri kumubeshya ngo ntaricyo kugira ngo ahubwo ngo narya ngo ahinduke icyo asanzwe aricyo da inzoka iri kumubwira ngo ntusa nayo nawe ati uziko ari byo nturemye mu ishusho yayo nibyo na kamere yayo ufite yego kubw'ibyo ubwo maze kukumvisha kudasa nayo wabyemeye nabyemeye wemeye gutandukana n'uri we yego wemeye gutandukana n'icyo nakugize cyo naguhaye yego hanyuma ubwo maze gutandukanya nacyo ngiye kukurisha igiti icyo giti nukirya nicyo kiri bukujyane kikugeze hahandi wahoze yet yarahari muri makeye iyo dushidikanyije kuri kamere yacu Imana iduha muri Kristo Yesu. Now let me ask a question. Reka manze mbabaze ikibazo. Because mere yuko mukora ibyo mukora dukora nibyo dukora icyo tutazi twamaze kwitandukanya n'icyo tudakwiye kwitandukanya icyaha ni harmatia gutandukana nicyo Imana yamaze kukugira cyo ukabanza ukipfobya ukiyita ikitakwita ukikandagira cyangwa se irindijwi mwibuka ijwi ryose ry'ikinyoma n'iki ryaba ari umuntu cyangwa ibintu cyangwa ahantu cyangwa ari byo wibwishye. And so icyo ndi kukubwira nuko udasa nawe nuko utarumwe nawe nuko utaremwe mu ishusho ye nuko udafite icyo afite ubwo ngo utandukanyije no kuba umwana w'Imana. Kuba umwana w'Imana bivuze iki? Abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo rero ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo ntibabyawe n'ubushake bw'inyama cyangwa amaraso ahubwo babyawe n'iki? N'Imana. Now umwana w'Imana ni uwabyawe wavuye mu rukiryi rwayo uwo ni umwana w'Imana. Number two umwana w'Imana bivuze uwundi data atuyemo uwundi Imana ituyemo undi muntu Imana yicayemo yose nicyo gisobanuro cy'umwana. Na bivuze iki? Mbere yuko ngendera mu cyaha nigiye nanze yuko data ntuyemo yuko ntari umwe nawe yuko ntari umwana we yuko ntari umwe nawe igihe ibyo mbihakanye deja na stepinze mu cyo bita icyaha. Icyaha ni ukwitandukanya n'icyo ndicyo cy'ukuri ukurikije uko Imana imbona. Kurya biroroshye rero icyo gihe umaze gutandukana kurya nturya urarya imbuto zose ziriho ntagitangira because uri no kurya ufite courage uvuga ngo nizirya ndasa nayo kumbe ni ikinyoma. All right yaje abazima sibo bifuza umuvuzi keretse iki abarwayi si umuntu yari arwaye iki umuntu yari arwaye iki gikizwa gusa na Kristo Yesu. Mwibuke ishusho y'Imana yamaze kwangirika umuntu amaze kurya ikiti ahita agenda ajya kure y'Imana. Imana yari nziza ayibona nabi Imana yamukunda agatangira kuyibona nk'umwanzi separation igenda irushaho kubaho urupfu gutsindwa ububi bw'uburyo bwose buri kuba kubera iki hari separation umwobo wabaye munini umworera wabaye munini si uyu muntu ntakimenya ntazi uwo ari we ntakimenya ahahagaze yari afite ubutware mbere y'ikibi none yabaye ingaruzwa muheto yabaye slave imbata y'ibintu byose ikibazo si ukuba imbata hari icyatakaye cya mbere ari cyo kwimenya mu ishusho Imana imuzimo. Icyaha gihita kiremera kubera iki kirenze ibyo ukora hari ikiri kugutera gukora ibyo nicyo gikeneye gukemuka and the moment gikemutse ibyo ukora birahinduka umuntu nagareshya human doing
is a human being, your being, the ontology of man. Ontology ni ichi, original state, umunu, gumunu, mumatekai, umuna guye kubichi. So, ni ichi yesari gukora, ichi nagiye gukora kirarenze ubwenge bw'abantu. Igihe ari kuvuga ngo aba ni abarwashi. Ishusho bafite ntabwo ariyo. Ishusho bafite ntabwo ariyo. Nubabona ari abakoresha bikora ibyo byose n'ingaruka z'icyaha. Bakeneye restoration. Bakeneye kuba bazima. Nkeneye kubaho indi shusho nziza y'ubumana. Mbega mbasubize ishusho nyayo y'aho Imana ishaka kuba, y'uko Imana ishaka kubabona. Iyo shusho ni nyibaha nguko uko umuntu azaba akize. Akize iki? Akize kononekara kwazanywe mu isi no kwifuza, nk'uko Petero abitubwira. Akize kwibeshyera uwo atari we kandi ari ishusho y'Imana. Akize kwitandukanya n'Imana kandi ari umwana wayo. Mu gihe cyose azakira, agakira uko kwibeshyera, agakiza uko yibona bitari byo, nzaba mukijije. Nicyo gituma nta wundi muntu ushobora kubikora uretse ishusho y'Imana itagaragara, yagaragaye mu muntu umwe ariwe Kristo Yesu. Nje kubaha ishusho nyayo y'Imana. Uko ibona umwana wayo ni sampo y'abandi bana ishaka. Uko ameze niko namwe mukwiye kumera. Ariko kuko mwabitakaje, ni mufite n'ubushobozi bwo kubyisubiza. Uwabiteye n'umwe kandi na umuruta Adamu. Mwese mwahindutse imbata ze, ariko hari umuruta cyane yitwa Kristo. Aje nk'Adamu wa nyuma gutanga ishusho nyayo y'ubumana ngo isubire mu muntu, mu mwuka we, mu bugingo bwe, mu mubiri we. Umuntu abe aba restore, asubizwe mu bihe mbere yuko isiremwa. Kuko Imana itatugeneye umujinya kera isi itararemwa, ahubwo yatugeneye agakiza kayo. Abazima sibo bifuza umuvuzi keretse abarwayi. Reka nsoreze hano, because my time is over. This is the point. Yesu agiye kubikora ati, nk'uko nabisobanuye ejo ndi gusoza, naravuze ni ubusanzwe abarwayi bakenera umuganga ko abaha umuti cyangwa abatera umuti. Yesu Kristo ntabwo yaduteye umuti, nta nubwo yaturambitseho ikiganza, nta nubwo yavuze ngo mukire muri distance. Mwibuke ikibazo cya muntu ni ugutandukana n'Imana. Jambo rero, Imana ijana ku ijana araza ko yinjire mu mubiri wa Mariya. Umubiri wa Mariya, kwinjira muri uwo mubiri uri kurepresenta abantu bose. Ubumana buri kuba represente bwose, n'ubumuntu bwose buri kuba represente mu mubiri w'umuntu umwe, Yesu Kristo. Kugira ngo ubumuntu bwangiritse bukizwe n'ubumana bwabonetse muri Kristo Yesu. Agakiza kari kubonerwa muri uwo nguwo. Ubumuntu Yesu yafashe ku ruhande rwa Mariya buhagarariye njyewe nawe, abari bariho n'abazaza. Afashe umubiri, muri make yamba yihuje n'ab'umubiri. Hanyuma kandi mwibuke n'Imana, kuko ni igitangaza cy'umuntu Imana at the same time. Nanone n'Imana, kuko ubwo bumuntu butakwikiza arabuzanye, abuhuza n'ubumana. So muri we habamo icyo bita reconciliation, kwiyunga. Ni nacyo gituma yiyunze n'abari mu isi. Ubu muri uwo ni mwe Imana yiyungiye n'abari mu isi. Ubwo ni kuvuga muri Kristo harimo ubumuntu, kuko yari umuntu ijana ku ijana, harimo n'ubumana, n'Imana ijana ku ijana. Si ubumuntu buri kwiyunga n'ubumana muri uwo nguwo. Aho ni hagakiza kari kubera. Ntabwo ari kuturambikaho ikiganza, ari kutwinjiramo. Ariko kandi natwe yamaze kutwinjizamo. Muri umuzabibu namwe, ndi umuzabibu namwe muri iki? Uburyo bwonyine bwo kubisobanura n'ubwo, igiti kiri mu ishami, ariko ni ishami riri hehe? Mu giti. Icyo kintu kiri kuba gusa kubera Yesu. Agakiza ni iki?
ni igihe ubumana bwinjiye mu bumuntu, ubumuntu bukinjizwa mu bumana. Ubumana ni Kristo Yesu wavuye mu ijuru, utagira itangiriro, utagira iherezo. Nanone ubumuntu ni ubwari bwarangiritse. Kuki rero jambo igihe gikwiriye yabaye umuntu? Ni ukugira ngo ubwo bumana bwinjire mu bumuntu, bukize burundu, bukize kuva ku musatsi kugera ku bworo bw'ikirenge. Uku niko nta muhanuzi wagukiza, nta ntumwa yagukiza. Agakiza kari hamwe gusa muri Kristo Yesu wenyine, waje nk'umuti n'umuganga icyarimwe. Niwe muti akaba n'umuganga, ntabwo ahagarara hanze yinjiramo imbere. Uko kwinjiramo imbere yinjira nk'umuti, ariko kandi agakomeza agakora nk'umuganga imbere muri wowe, akagukiza kononekara kose kwatewe n'ibyo ari byo byose, akakugira muzima, akakugira mushya. Agakiza ni Kristo muri wowe. Mubiri waratanyuwe uwanje ube wuzuye, wahindutse ubukene ngo mpinduke ubutunzi bw'ijuru. Mu bitekerezo byabo batandukana n'Imana, mu Bakorosayi niko batubwira mitima yabo. Ariko iki Imana idukoreye ije mu ishusho y'umwana wayo kugira ngo yinjire mu buryo buri permanent, oho shahaba, mu buryo buhoraho, wera kubana natwe kubumwe nanjye by'iteka ryose. Iki ni cy'aba church fathers bavugaga ku kudapfa, immortality. Baravuga ngo kudapfa bitangira Imana, idapfa ni iki kiba? Oh, salvation, agakiza niwe muri wowe, nawe muri wowe. Ikintu cyose kinekerereje ukundi kiba kinandukanya n'agakiza. Aho niho umuntu ahinduka vulnerable ku bibi byose. Insinzi yacu iri muri consciousness of our oneness, mu kwibwira ubumwe bwacu mu buryo buhoraho. Aho ni haduhamagarira kwibwira, ndavuze ngo aho ni haduhamagarira kwibwira, ni nayo nsinzi yacu ihoraho iminsi yose. Aho niho dutangirira, niho duhagurukira abakijijwe cyangwa bizera. Kubera iki cyo gihe ubyumva, ni ninjira ahantu siminjira nkanjye, niwe nanjye twinjiye aho hantu. Insinzi itangira kuba aho hantu. Ikirere cyose cyarozwe cyatunganywa no kubaho kwawe aho hantu. You see, atmospheres, ibirere birarogwa. Nk'uko hari, oh Jesus, technology,
y'ibisasu bishobora gukubitwa hano abantu bose babihumetse muri icyo kirere bakagirwaho n'ingaruka mwibuke covid ngo byabaga biciye muki mu guhumeka that means an atmosphere ishobora kurwara ariko niba ikirere cyarwara cyanakira niba ikirere cyarwara then cyanakira nindugikize mutegereza kagakiza kagarukira aho hantu gusa kantu wiherereyo no iyo umukiza ari muri wowe na uri muri we utangira kumera nk'agakiza gakiza ikirere cyahuba agakiza gakiza inzu yawe agakiza gakiza ahantu hose mwibuke mwishize n'iki by'agakiza bimaze guhishurwa tutangira kubona ko nta muntu w'umubembe wanduza agakiza ahubwo agakiza niko kanduza umubembe umubembe akamira agakiza akaba ari ubaho Yesu yamukoze arambwira ngo kira ndabishaka aho kugira ngo yandure handura umubembe arakira muzicyo ari kutubwira mwisezerano nishya gutinyuka kwacu kuva heshe kuki twinjira muri buri munzu yose ntitugire ikibazo kuki twicara hariho hose ntitugire ikibazo kuki turyama hariho hose ntitugire ikibazo utekereza yuko ugenda mu bupfu bwawe utazi uri ukibwira ko bigukorera no ahubwo twakangukiye kumenya uri muri twebwe twakangukiye kumenya icyatubayeho yuko njyewe nawe twabaye umwe so nkatangira kwibwira ikitakubaho nikimbaho icyo utemera nanjye sinyemera icyo utemera sinyemera ikitagukoraho nikinkoraho ikitakugirira nabi nikingirira nabi ibi bivugwa n'uri kumva iby'agakiza abiki gihe bakeneye agakiza bakeneye guhishurirwa agakiza nyako ndavuga agakiza agakiza apana iby'agakiza kadakiza ako benshi bazi ntabwo ari ijambo wavuze si amagambo gushyira mu kanwa n'ihishurirwa ry'umurimo wa Yesu n'iki yakoze n'iki yakoze cyatumye ibihe binyurwa cyatumye ibihe binyurwa bikagera ku iherezo n'iki yakoze Pawulo aratubwira ngo urukundo rw'Imana ruraduhata kuko twemejwe mu mitima yacu kubwo umwe yapfaga ariko bose bapfuye bakundwa hari umunsi ngo twese twapfiriye rimwe ndavuga niba uzi iby'urwo rupfu ujya uhagarara ugafata umunota wo kwibuka urupfu rwawe wapfanye nawe do you understand icyo bivuze ko wapfuye ku musaraba ko wapfanye nawe ari gushyiraho iherezo ku kinyoma cy'icyo utari cyo kugira ngo icyo uri cyo nyacyo kivuke kibeho umusaraba uhitana ibya kera naguhitana wowe ahubwo uhitana ikintu cyose cyagombaga kuguhitana kugira ngo ubeho mu mbaraga z'umuzuko uzi impamvu abantu batumva iby'umuzuko ni uko batumvishije iby'urupfu iby'urupfu ntibisobanutse ku bw'ibyo by'umuzuko babyihorere kuko urupfu rwa Yesu rutamenyekanye n'abaruvuga barubona nk'ikintu cy'akababaro n'agahinda no nawe imagine ubwo bugingo ariko gakiza imagine uko ubayeho reka duhaguruke ibiruta ibyo nari nyenye byose hamanikwa yanyishije isi y'ubunuke gusa
ukishijwe cyangwa udakishijwe wabo bizi cyangwa utabizi reka mbayobore uburyo dusengana right nagira ngo ngire ibyo natura ariko tubyature hamwe now wabo birimo cyangwa utabirimo ubu bigiyemo amen wabo rusanzwe birimo cyangwa utabirimo ubwo urabubikiyemo kuko guhishurwa niko kuza mbere nagira ngo twature duhamye iby'agakiza kacu duhamye iby'agakiza kacu umuntu ukijijwe ni umuntu udasanzwe ni umuntu udasanzwe nibyo bikugira special nibyo bikugira uwera nibyo bigutandukanya n'ikibi cyose insinzi ikaza ku ruhande rwawe nagira ngo dushime data right turatura ndabayobora uburyo twatura hanyuma ubwo twatura turaba twemeza iby'agakiza kacu ntabwo ngiye kubwira kukizwa imana yarakaguhaye kera ahubwo turimo twatura ibyako gakiza twahawe twemeranye nabyo kuko ni ngombwa cyane ko nemeranya n'ibyo nahawe mu izina rya Yesu hallelujah reka tumushimire data urakoze